Chita Magic. Kintu cyambere cyantunguye nyine nk'uko bivuze nuko naraye hano kandi nari nsanzwe marara sibyo cya kabiri nuko ngo nitwe umugore kandi nabo mukobwa cya gatatu twageze muri stade atubwira ati rero mwishyure numara kwishyura muhite mutaha nyine muhite mujye gusezerana twatwikiye nko mu masasita tumaze kwishyura nyuma yo gutwikura nyine hano hari hari abashyitsi turasangira bagataha nanjye ntumuhanga ibyo bintu byarananungwe nari nzi ko nabataha ntabwo rero yigeze ataha kugezana n'ubu aracyaba hano hanyuma ubonye adatashye rero byarantunguye nyine na n'ubu biracyantungura shari kudataha yaza gutaha ehe tekereza ijambo rimwe Ego Liquor Store ni Kuruyenzi Chita Magic. Reka ngusuze kandi nkwifurize kumererwa neza wowe uri kutureba nonaha ngaha ukurikira Chita Magic TV. Nizere ko aho uri hose kuri iyi si ukomeje kumererwa neza kandi Imana nayo ikomeje kuguha imigisha, ikomeje gushyigikira intambwe ukomeje gutera. Komeza ukore cyane cyangwa se komeza ushyire imbaraga mu byo ukora, igihe kizagera bigende neza ariko nonaha bitaramera neza kandi Imana iri kumwe nawe. Nitwa Julius Chita, ndi kumwe na Anisette Irabaruta, ni umukameramani nawe ntabwo ari bubaze. Irabaruta ntabyo yaruzi ndabizi nariherukaga kera muri rimwe ntago ari amazina amenyereye. Ubona bingana n'imyaka ye kuko imyaka ye ya nyayo urayizi. Irabaruta aya ni indirimbo ariko yitwa gutyo. Irabaruta twasuye couple ya Tuyisenge ndetse na Tuyishime ni T Square twabasuye aho batuye hano Kacyiru. Janet, umeze gute? Meze neza. Neza cyane. Yego. Uvuye gutongera ukore cyane. Kandi ari we warubajije. Umuganiro. Namusubiriza. Mwabaye umwari. Ibyo twasezeranye ntabwo twasezeranye kumusubiriza. Ariko kumwunganira. Wenda kumwunganira. Nibyo njye nashaka ko yari amaze gusubiza. Ahubwo iyo cyane niko nawe wabibonaga byari ngombwa kwita iyongera njyewe ndaho cyane kubera icyo Olivier rero ameze neza duherukana se ndi umugabo ndi umugabo rero niyo mpamvu meze neza cyane ariko nawe duherukana utaraba umugabo kuko ntabwo wari imbwa wari utaraba amategeko yari atarakubona nk'umuntu w'umugabo. Felicitation ndisaba cyane, nta kintu kirajyaho akangaka ko karagusaba kujya kukigira barakigira. Mwateye intambwe idasanzwe. Idasanzwe ntabwo isanzwe kuri twe ariko ku bandi irasanzwe. Nuko Anisette buriya birasanzwe irabaruta. Oya Anisette ibi ni nk'umugani. Hanyuma Rocky na cya gikundi cye cyose Rocky kirabiranya kirabiranya ntago kuri kirabiranya n'ibisanzwe. Ngira ngo rero ubukwe bwabo bwabaye mu minsi yashize, bagiye gusezerana mu murenge tariki ya 27 z'ukwezi kwa gatanu ubwo hari hateganyirijwe indi mihango, yaba umuhango wo gusaba ni 29. Hanyuma 27 rero habaye iki? Ntacyo twari turi kwitegura. Umurenge wabaye 6 z'ukwa gatanu, 29 nibwo habaye ibindi birori. Murakoze kunkosora umusizi Tuyisenge. Bari bafite gahunda y'ubukwe, ngira ngo mwarabibonye ntabwo byabaye ubukwe ahubwo byabaye amakwe. Donc byari bimeze nk'aho ari ibyago cyane, ahubwo bibura ntibirenze ibyago. Bakoze ubukwe hari ku munsi hari kuwa gatandatu, hari kuwa gatandatu bateguye ibirori by'ubukwe ariko uzamo ikibazo. Ngira n'umubyeyi Kayirebwa nawe mwarabibonye bajyanwa muri stade, uburyo mwatangiyemo urugendo rw'urugo rwanyu bigoye, ariko niyo mpamvu nabasuye kugira ngo mudusangize experience yabyo gukora ubukwe muri ziriya condition n'uko byagenze. Mpere kuri Olivier, niye feedback byahaye ubukwe bwawe cyangwa umurongo mushya?
nta feedback nayo urumva byari bibabaje nyine kubitegura igihe kinini bikakuvuna bigahagarara ariko akenshi njye kuntu nteye n'amahire n'umugore wanjye ni kameze twe ntago twizerera mu bintu ngo byatubabaje ngo cyangwa ngo ibitaragenze neza so ibitaragenze neza nibyo ubukwe bwarahagaze barabuhagaye dota ariko dota niyo bahagaritse baranadufunga ariko nyuma turafungurwa stade ufunze se badushyizemo nka saa tanu tuvamo nka saa kumi n'ebyiri zari mugoroba ni amasaha menshi hanyuma rero biza kurangira n'ubundi mu njye nagiye kubona mbona nijoro mbona mupostinze amafoto y'ubukwe nibaza ahantu yavuye ngo birantangaje Jeanne ni iki cyatumye mudacika intege mugakomeza gahunda y'ubukwe ibyari bisigaye bikaba ufite amakuru ko na dote yabaye nayo yorongeye iraba inama yitwe twagize ni uko umupadiri wari kudusezeranya yari umushuti wacu tubamusabaga twemera tuvuga ngo isaha muri buze kuvira muri stade mwava y'uwo munsi mwavayo bukeye mwamara igihe icyo ari cyo cyose muri yo tuzaze nyine nzabasezeranya kiramahirwe rero tubona aradusezeranyije kuri uwo munsi by'umwihariko bishobora kumera nko kubaza ibyuza ariko buri wese burya agira experience ye cyangwa se n'uburyo a feeling cyabaye akenshi tuba tumenyereye ko mu bukwe uwitwa umugeni cyangwa se umukobwa yizihirwa cyane n'ibirori kurenza umugabo haba kwenjoyinga iriya kanzu kwenjoyinga abantu bagushagaye wigeze wenjoyinga ibyishimo by'ubukwe uriya munsi yego uko nubwo baduhagaritse nyine dote twari twatangiye nyine yari yatangiye habura igihe gito birangira kandi n'ubundi nakabuza abakobwa benshi nkeka ko bakunda kwambara iriya kanzu n'ubundi sibye ko habaye kudukereza amasaha ko n'ubundi byose byagiye nta cyahindutse tu ntacyahindutse ntabwo mwacitse intege mwicaye nko muri stade hari inyamirambo ariko urumva icya mbere gucika intege se gute ubundi urupfu rwa benshi akenshi bajya bavuga ngo ruhinduke umunyenga urumva niko nyine uwo mugani w'ikinyarwanda uvuga tu urupfu rwa benshi akenshi nyine ruhinduka umunyenga twari abantu benshi by'umwihariko kandi bo bari aho ngaho nyine bari muri stade ubuse wabona ababyeyi bakuru kanguhere nk'urugero ubonye Kayirebwa nta kibazo afite yicaye muri sitade ubu koko wowe wavuga ngo ufite ikihe kibazo ubonye mama wawe ubonye sogokuru wawe ubonye ababyeyi bose bakuru bicariye muri stade bisekera wowe wavuga ko ufite ikihe kibazo nyine kizamo ni ikijyanye wenda n'amafaranga kuko ntago buriya kujyayo ntago ari ukujyayo gusa habaho kujyayo hakabaho noneho ujyayo useka ukajya muri bisi ubona ari urwenya nyine ariko wababaye kuko wenda byahagaze ariko iyo bigeze muri aferi y'amafaranga nubwo uhita ubona ko byabaye bazi ko n'ubundi ngo nk'ahawe imbabazi murataha nta kintu kimwe mutanze izihe mbabazi byagenze nta mbabazi twahawe neza byarangiye bite byarangiye dutanze amafaranga nyine y'amande menshi oya abageni batanga 150 naho bwawe byabereye 300 oya kandi barababarira hariya nta mbabazi zibamo bro abantu bagufata nta mbabazi baba bagira oya nazo oya ku kijyanye n'amafaranga nta mbabazi zari zirimo kabisa ariko usibye ko njyewe nanabivuze kenshi nanabisubiyemo amakosa nyine iyo wayakoze kandi handitse ngo wenda iyo wakoze rino kosa urihanirwa muri ubu buryo sinibaza ko rero n'umupolisi aguhaye imbabazi yaba yishe inshingano yabo sibyo abantu bagiye bakora amakosa hanyuma ngo ukaba umubyeyi
ukaje bahimbabaze babaza kwirukana ku kazi kuko na wabaraje gutanga imbabazi se sawa amafaranga yo yaratanzwe menshi ariko amafaranga naga n'amafaranga tari ubuzima franga murayet aberaho nubundi kugira ngo azakemure ibibazo usibye ko wenda mu byukuri ntago yaba ari ibintu byoroshye kugira ngo utange ibiparanga bingana nka kuri urabona haba harimo nk'abantu b'ababyeyi bakuru ubusubunkanye bwo kuri wanjye namubwira ngo atange 25 yawe kure ako kanya muri sitade so rero nyuma Fendofe biragaruka nyine bikagaruka kuri mwebwe abageni ko n'ubundi abo bantu mwatumiye 30 abari abantu nyine ni famiye ya hafi kandi abari n'abantu bo mu mafamiye wenda havamo bakeye wenda bakibonerewe amafaranga bakayatanga nibyo akabona ugomba kwishyura byanze bikunze niyo sare naho hantu byabereye abona igihe abara wenda sare inshuti yahaguhaye kabona yo udashobora kuyijya mu maso ngo yibwire ngo noneho ngwishyura 300,000 ngo baramfati urumva ugatanga amafaranga ugashiduka so ntago biba byoroshye ku tanga amafaranga wenda afite nubukwe n'iki ariko twamana yaradufashije nyine turayabona tugatanga birarangiye hanyuma Jenny muri ariya masaha niriye jambo mama wawe yakubwiye ariya masaha turi muri stade ngo wihangane kandi ukomere umwana wanjye wari watangiye gucika intege ntabwo byaba ntabwo byabura ariko nyine bihagararaho nk'umuntu nyine utekereza ko bari bubibone abantu benshi urugo rwabo rero nanjye mvuga ngo rwatangiriye muri stade kuko buriya kuba wari ufite gahunda yo gusezerana hakiri akazuba njye nabonye amafoto asohotse ese byabaye mbere cyangwa byagenze bite ariko ibyo ari byose mwasezeranye muri condition zitoroshye nta kibazo kabisa urumva ikintu cyo navuze kuko busanzwe bugenda iyo haje kandi mwaragiye muri stade icyo nakubwiye habayeho gukererwa gusa icyabaye ni ukudutinza igihe naho ubundi ibindi byose nacyo kuko misa nzayikwereka kuri video misa yamaze isaha n'iminota 10 ngo mwese ngo kondisiyo zo muri stade kubera ikibi kuki byoroshye kuri wowe byoroshye gute navuze ni kondisiyo zari zigoye uti oye we ntabwo zari zigoye rega icya mbere iyo ibintu bibaye ari njyewe n'umugore wanjye ibintu kubyakira nako kanya so rero twageze muri stade batubwira bati rero mwishyure nimumara kwishyura muhite mutaha nyine muhite mujya gusezerana twikiye nko mu masaa sita tumaze kwishyura tuzi tubaje tutse bimeze bite dutahe toya ntabwo bishoboka gutase muratamute muri abanyamafuti tumara twishyura turafata uturesi twacu nawe urumva nyine ukuntu twari twabaze twari twafasha abantu bake b'ingenzi nyine ntitwishyura y'abageni nyine ariya saa 50 n'abantu bakeya nyine photographers ba pare marine tanga amafaranga nyine make tu none tuvuga tuti abangaba twebwe bahita batureka tujye gusezerana ko urumva byari bikiri kare twari turi gusezerane saa 10 tuti turagenda twitegure tujye gusezerana naribi sha umupolisi kazi arakamba kabisa aravuga toya mugume hariya mwakoze amakosa turabyumva turategereza twavuyemo mu masaa 12 n'igice nyine saa 12 zarageze turabaza tuse bimeze bite gutaha tumeye muretse umwanzuro ntabwo urafatwa urabizi nyine procedure tu turategereza amasaha 12 n'igice nyine nibwo abapolisi batoya nyine babonye go ahead baraturekura nyine turagenda turambara turitegura misa yatangiye mu masaha moya yatangiye saa moya tusezerana tuva mu rusengero nka saa 2:00 gusa misa yabaye nyine nk'ibisanzwe iranatinda ubwo mu rusengero muhita muza hano mu rugo yego yego twavuye mu rusengero tuza hano
umunsi wakurikiye tujya kwifotoza ya mafoto nyine kwa kundi yamwakurikira kuva mu rusengero twayifashe umunsi ukurikiraho hanyuma famiye ziragaruka cyangwa umwari mwenyine eh nazo zaragarutse undi munsi ukurikiraho hacamo iminsi ibiri dukora na do bya bindi mondo muratangira burundu ubyeyi kayirego yari yatuyagategeka ku buryo nawe yahageze yego iyo ngiyo yakabije Oya ni ngombwa ni ingenzi. Ngombwa. Ngombwa byo mwihariko. Hanyuma Janet benshi nibo ndi bana. Wenda njya nkubaza bike kubera ko nubundi. Kwa nubundi byumvikana. Eh, hanyuma benshi rero ntabwo ari umugore cyangwa se umugabo gusa ufite amatsiko yuko bizabimeze ku munsi w'ubukwe bwe. Ariko none ukavuga uti igihe kizagera muri byajo ntegereje eh uko bizabimeze amarene bagiye ababyeyi batashye byari bimeze byari bimeze bite wowe ni rya dote kuko niyo yabaye inyuma tubaze ibiro byose mwasubiyemo dote niyo yabishyizeho akadomo iryo joro ryari rimeze gute ushatse kumbaza iki uko byari bimeze ijoro ry'ubukwe ijoro ry'ubukwe bwa eh ufite nibyije ha icyagutunguye cyanunguye nuko bwa mbere nari mbonye batwikurura twikurura nyine bavuga n'amagambo ku gisabo biri igisabo ntago nari nzi nyine imihango yacyo icyo nibyo nabonye numva birantunguye kuko nibwo bwa mbere nari mbibonye bakurikiraho iki nyuma yo gutwikurura nyine hano hari hari abashyitsi turasangira bagataha nanjye ntu mahanga ubwo abashyitsi bamaze gutaha yagumye hano n'abiga hano uri n'ahantu muri sana cita gufite amatsiko kandi arije zarongora ryari zarongora ryari zarongora ryari ategereza izayo ikibazo nabwo mwagisubiza umuntu udafite gahunda y'ubukwe byari byiza kuko ntabwo byari bisanzwe niki cyagutunguye wowe rero yatunguwe no kubona basi urumva nagiye n'abagano njyenyine abashyitsi baratarasiga ibyo bintu byarananungwe nari nzi ko nabata ntabwo rero yigeze ataha kugeza na n'ubu aracyaba hano hanyuma ubonye adatashye rero byarantunguye nyine na n'ubu biracyantungura shari kudataha yaza gutaha ngo yanze gutaha burundu ntabwo byamurishije oya kuba taratashye ashe kurira ibitarisha nyina n'ibyice nyina wabo n'ibyice banyirasenge byamuriza miki nyine ntabwo nese ibyo bintu byakuriza miki ubwo cita urije nawe urumunyarwenya kwete none ubwo abo biriza babigiza nkana no kwigiza nkana biriza bera byita kunyura ikibungo hari umuntu uca hangaha ufite gahunda muri iyi minsi yo kurira se eh azaba yirizwa kwiriza azaba yiriza uramubiye uriya ni ntaragahanga ntago yarira ntaragahanga ntago yapfa kurira igarwara cyane ntago gisa Olivier rero ubukwe baburabaye iryo joro ryari joro ry'amateka kuri mwebwe byanga bikunda kondisiyo zose ubukwe zabamo donc bwabamo imvura yaba yaguye yabitaguye haba hari izuba ryinshi ryaba ari rike haba hatuje byanga bikunda ntushobora kwibagirwa ibyo birori kandi biraba imiryango n'ababyeyi kishima nyuma yaho wigeze uganira donc ikiganiro cyihariye na mama wawe umukuru wa munsi w'ubukwe ntabwo cyabo yakubwiye ko ari iki cyamunejeje cyangwa icyamunyuze urumva dot niyo cyane cyane niyo cyane cyane yari imeze nk'aho ari sawa cyane yanyuzwe n'abasaza basabaga kuko bari bafite ikinyarwanda cyo mu rwego rwo hejuru basaza bamusabye mu ngo bakanyandikwe n'abanyirimanzi bari bafite nyine ikinyarwanda cyiza kinoze kundi ibintu bya kinyarwanda rero abahungu bari bahari bacuranga inanga benshi byari ibirori nyine byamuryoheye nicyo yambwiye siwe gusa bari bahari benshi Vedaste yari ahari Manuel wo kwa Mushabizi yari ahari uko Samusurese yari ahari ariko n'ubwa mbere yari ahari
ni inshuti cyane ni inshuti inshuti sibyo ko atafunzwe turutse inzego z'umutima nabonye udasanzwe ni Moses iradukunda udasanzwe gute se Moses iradukunda ari mu bantu bakwambariye shane inshuti yange yakiye ndabwo ziriya nkuru iyihe nkuru inkuru yo muri star Hei, cuvana, mă fata s-o ce mă ria cu ambarie. Nu ne vază, mă ne ria cu ambarie, în curia e cu zegut. E? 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 Ia ni ambarie. Mă ria cu ambarie, mă ria dot. Na recepționă, mă ria cu ambarie. Are cu amu, ui, mă ria dot, sir. Ue, tu ca coza mă fata în iuma. Ia dot. E? E? Ia, mă ria cu ambarie, mă ria cu ambarie. Nina era yikoze nese sinshuti yanjye. Ubanu wanjye ntabwo gusanga. Nari mfite ubukwe nyine yagombaga kugurisha igikani. Nese uretse nawe ba bakti bakti sa sinshuti yanjye wabonaga da. Nari ya butashye. Ishu cyane rwose. Nese nta nkuru wabonaga ari gukora. Ese. Yewe ntabwo nari nzi ko ni ibintu biri kugenda. Eh ni kuri. Ubona Moses iradukunda yakwambariye. Ikoze ni nkuru. Noneho wayiburamo. Muri iyo nkuru se yari irimo nk'umunyamakuru Jeanette turi kumuheza umudamu rwose wa Olivier Tuyisenge hanyuma Jeanette byanga bikunda wageze mu rugo ibyinshi ndi kubyita ko mbere yari imagination kubera ko umuntu donc biba rimwe niyo bibaye bwa kabiri nubwo ntago babikimeze nka kwa kundi ariko bwari ubwa mbere nyuma y'urugo rero ni ibintu bitatu byagutunga ukimara kugera mu rugo usanzwe uri umukobwa aho mu buzima bwe nk'umukobwa ukimara kugera mu rugo ni biki byagutunguye nibura bitatu yego bitatu ikintu cya mbere cyantunguye nyine nk'uko ubivuze nuko naraye hano kandi nari nsanzwe marara sibyo cya kabiri nuko ubu ngubu nitwa umugore kandi nari umukobwa cya gatatu yabashyitsi iyo baje kudusura bakira nk'umugore usanzwe uba muri urwo rugo kandi mbere iyo babikuza kwanzu ko hasanga nawe kubakira nk'umuntu nyine usanzwe warazimenyereye yego kumeze neza Olivier nawe rujye kumbwira ibintu bitatu Jeanette amaze guhindura mu buzima bwawe kuva mwashakana ibintu yahinduye cyane byinshi bitatu byaba ari bike icya mbere yampindu y'umugabo icya kabiri icyo ni kimwe meta twanambara impeta kandi kera ubundi njyewe nta kintu nakundaga kwambara habe na kimwe ibizabicikaho uzabicikaho nayo mubwiye ngo kimwe nuko wakomeza kubyambara nzakomeza aka ni agakintego nari nakabonye ni agashapure ubikire mariya ni umubyeyi uzakuba imbere n'inyuma nibyo ntabwo nari nzi ko ari udutako tundi tw'abahungu oya ariko bikira mariya niwe njyewe ni gahunda ya bikira mariya y'ishapure isaha gusa okay njyewe rero ni impeta n'umugongo nta kindi ubu urumva icya kabiri nuko nyine ikindi cya gatatu ni ibintu byinshi cyane urere yanjye yose yarahinduye mu buryo bwose ubu ntabwo watasanye neza bura nk'itanu oya nanazirenze kubera ko abari hano ari kwita ku rugo nanazirenze ahubwo ikindi kintu urere icyo ndi kuvuga iyo umuntu ari umuhungu aba afite urere ijagaraye igihe naryamiraga cyarahindutse igihe nariraga cyarahindutse igihe nabyukiraga cyarahindutse ibintu byose byarahindutse itoto ryari ryaza se uze uri kuri bona mu cyumweru kimwe uzagaruke mu mezi atatu nikwimashina n'undi mu mwari barutse ari kuvumbiza wengewe amahire wenda nk'icyo kibazo ibyo bintu yaba aranditse turi kubimbaza nari kujya musubiza nkanamutega n'iminsi ariko wowe urambaza nibura ibintu nkumva nabigusubiza nishimye kuko nawe muzampa akazi kuri chat ya magic hanyuma ushobora gusumbura n'iseti oya
musimbura se yagiye he muri akaminota twariganye ariko sinamusimbura none se yarya iki ane se tafite abana hanze afite n'amafaranga menshi nese ubwo namwirukanisha ku kazi ubwo bafite abana benshi hanze hanze eh Ariko n'ashyari kubivuga aho bintu birashoboka. Abana hanze subwo ni wowe rero wasetse uranishima aho. Abana hanze no kuvuga iki? Uzamubaza azagusobanurira. Dukomeze. Afite abana hanze ntabyo uzi. Korana n'umuntu utazi pe. Korana n'umuntu utazi. Eh, zakora iperereza. Zarikora cyangwa nzabaza mushiki witwa Uwera. Uzi ko niseti sama yajyaga afata ubwato atashye ako yari mu atashye ku gisozi yaba muri apartment hano kakira eh sha imana birakomeye imana ni si ikintu atuye hano gutya hafi nanoze no rusengero rwa rwa ADP ago cita uretse na niseti nawe warahindutse nawe warahindutse cyane ibihe ibindi byaha ibindi eh hanyuma rero mu kiganiro cya mbere twakoze cya couple yanyu Ruba muteguriye umuvugo ntawundi mushyashya eh ntumusemeshe mvugo se wabura urahara ariko kuri kumujya kure ubuze muri kure no distance rene kandi mu uzi kureba rebera hano munsi eh Olivier bagira onaga umugiye kure nago ubonanye metro tipe mira hotere Ubu ngubu bi nibyo bikunyuze cyane. Ibi birangiza cyane. Eh mivugo yo mpora muhimba myinshi. Eh hari no mushya hari nkibango rimwe nibura. Eh sha na ubira hari ariko yo nta nubwo nyifite hano. Na telefone mfite na biri muri telefone yange narabyanditse nyine. Sibye ko umuvugo mushya namuhimbiye. Ni nawe nzitira album yanjye ya mbere izasohokera ubundi. Izasohoka ryari? Ku itariki 29 z'ukwa karindwi. Harabura iminsi mishya cyane. Ntabwo nzagira amasura hano nawe. Kubera iki? Zaba ari hano gusa ngo ariko atari mu kiganiro. N'ubundi we ntabwo ari ngombwa. Niyo mpamvu ntari kumubaza. Eh. Turi kurebana gusa nabwo. Nibyo ako bisa neza ko bigaragara ko agaragara iki bigaragara ko nyine ntari ngenyine ariko nibyo kandi birumvikana cyane hanyuma nibyo ngibyo tuyisenge na tuyishime imana tuyisenge tuyishime cyangwa se tuyishimire urana ko rero bameze neza ibyo ari byose urugo iyo rwa tangiye bene rwo bahari ari bazima n'imana ikomeje kubafasha gahunda zose zigenda neza kandi bikagenda neza niye mpano wahawe na n'umushyeri wawe yagutunguye cyane ehe umushyeri wanjye yarantunguye yampaye impano twisubire mu kirere ushatse ubwo yampaye indege zo zigenda mu kirere se eya impano yampaye impano ikomeye cyane aranzi nyine umuntu akuzi rera gutuntu ukunda yampaye impano nziza cyane ni iyihe muri izi se dore ni iyi ngiyi iyi saha iri ibona irimo njyewe nawe ariko yari iherekejwe n'andi magambo bati ko ruriya rushinge nta kintu kizigera Zigera. Ani ibintu byinshi cyane. Nanjye mpitamo iriya. Iriya uri kubona hari. Iriya. Iriya iri utugambo twiza namwandikiye. Byari zitarasa kuyitwereka. Eh.
Seti nawe. Oya mubabarire, mubabarire none. Oya none, sana mugize ku. Nakintu namutse. Ndi cyane goye kuradise. Ari kiri gitangaje ni ubura gisohora ndi urandika utiti. Araza kubikura. Ndabise. Abantu bari kukireba ntabwo bibuze kuvamo. Ndabamahaga. Ibintu by'ubwato yajya gatega bwije. Uziko ako buriya ni seti yige. Wani seti yigeze abo mu bantu nibura bashegera nko gusohokera igisenge. Oya. Kuko buri munsi yatega ubwato tega ubwato. Seti yarati. Karitsi. Doga tsa ta. Gatsa ta. Numvise ngo ni Dubai ni. Uko bayita. Ahari ni muri Miami. Janet ni nabahe abantu babiri ushimira batumye ubukwe bwawe cyangwa se ishimo ry'urugo rwawe rigenda neza. Ashimira umubyeyi wanjye wanyibarutse. Ashimira n'uwitwa Uwera Josephine. Senguri ahica. Ari ufite ikomeye cyane na Miss Josephine. Uwera Josephine ahise yigenda. Gastiata. Uriya ni petit seru wawe. Mushuti wanjye. Ukomeye cyane. Nabonye atabanye nabi na Miss. Nimwereko nabandi bose babigizemo uruhare urabashimira by'umwihariko. Olivier wowe bite abo abantu ufite ku mutima uvuga uti iyo ntabagira mu abantu mwe ibyari kugenda neza. Njye wa mbere n'umugore wanjye. Ko niwe watumye byose biba nose ko ntari kwigira. Abari kwigira ute? Kwifatanya ubukwe ngo ndagize burangize ngenyine urumva rero ni wa mbere nshimira undi muntu nshimira abantu benshi batandukanye hari umugabo n'abagabo umugabo umwe w'inshuti yanjye witwa Jerome nawe inshuti yanjye yaranshyigikiye ko yarashoboye Jerome ni umudokiteri ubungubu baba mu Budage kabone undi mu sister wanjye sister wanjye aba muri Australia twa Joyke nawe ni inshuti yanjye yaramfashije urumva bino bintu sometimes mitesha umutwe sasa rero kubera ko ari abantu wenda bakuru bakaguhamagara kuko ati ihangane n'inshuti zanjye muri rusange kuko ni abantu nyine bagiye babigira ibyabo mu by'ukuri aho umusore ufite penke ubwo se yari umugabo yari ahari ufite penke wuye ndi ufite penke zambu ukunda amafaranga cyane ndutuye nuzuye uriya mugabo wa penke uriya ukunda gucongesha agapenke ke neza ukuntu ntago yaje sinzi ntago yaje nawe ndamushimira yabyitwayemo nabi sibyo se yabyitwayemo ndamushimira yabyitwayemo nabi undi muntu w'inshuti yanjye nawe ni Oto Shamamba murumuna wanjye Shamamba nawe yaranshyigikiye da kuko se urumva umuntu yari yagenze neza kavarinze ibintu byose kandi amashusho shusho y'amafoto cyangwa byararangiye ntabwo birarangira kuko ni binini dote yamaze amasaha agera muri ane kandi namuhaye amabwiriza yo kudazasibamo na kimwe ukabera wuhe ukabera wuhe Simon Kabera Simon Kabera we nibyo Kabera uzi nzi benshi Simon Kabera Kabera Eric wo muri kwetu nzi Simon Kabera nkuko bivuze urashaka kuvuga uwe Kabera oya reka tumuve reka nibarize Janet abantu benshi muri iki gihe abantu benshi muri iki gihe bati ubukwe bwo muri corona kondisiyo zabwo buroroshye ubukwe bwo muri corona rwose ntiwabugera n'ibihe bisanzwe namwe niko byagenze oya wandi se ubukwe bwo muri corona ngo birahendutse cyane oya nina abantu babivuga na batarabikoze kuko ntabwo bafite naho ubundi abakoze ubukwe bwa muri corona byamugiye bisanzwe byose biba bingana ubukwe burangana ntazagira umuntu kubeshya ikintu kigabanuka tuvuge niba nabyawe nabyo ngo haza abantu 30 nabo ntibashoboka niba wenda tuvuge muri corona
wakira bake bashoboka ni ijana harabazaho bwabereye harabazaho mutaha harabazaho wenda ababyeyi bawe bataha tuvuge bake ni ijana wenda tuvuge ko ubukwe busanzwe wenda bwakiraga 350 agabanuka ibiryo gusa nta kindi agabanuka gute se nagagabanuka erega nonese icita tuvuge ko wenda pura y'ibiryo bayitekera wenda bibiri mugatekera abantu ijana hakavaho abandi 150 300 biba bivuyeho ntagarise ntagari icyo kintu cyatuma abantu baci bikuba ngo buroroshye kuko bwarashye se ko batari kubukora neza cita iyo bworoshye muri corona ntago bakwa ese umukobwa kwera rwo muri corona uragenda bakamukwa 15 rero mana ubukwe stiri buragora buranahenda niyo bwabo bwa corona bwabo bwa hehe ahubwo ubwo corona burahenda buragora kuruta ubusanzwe kuko nk'inshuti zanjye nka zanditse ati nta kintu zandebeye nume telefone yanjye hafi aho ngaho ni seti agiye gutu urumva ntago abantu muri corona ntago batwerera n'inshuti zawe ntago zigushyigikira nawe dore ntago washyigikiye ariko ntabwo n'inshuti yawe urandyarya ubwo se niyo mpamvu utanshyigikiye ariko wari wanyemereye ko mbere ya MCDA waranshyigikiye nibyo na niseti yari bufatire amashusho ntago nagukuyeho polisi niyo yagukuyeho kuko nta byabaye wari kunyimusingira resebusiyo ntayabaye ubwo wahemutse ninde hagati yanjye na polisi ni wowe na polisi nibyo n'ubundi kampani yacu irate 50,000 by'inkayanoye biranyura kuri konti ya irabaruta afite kandi afite telefone yanjye yari ari gukoresha ok nta kibazo anise momo ntawe yahindutse kode ni yayo telefone yanjye ari kuri hehe we genda ushake telefone yanjye mu cyumba yinzanire mbwire abanyarwanda amafaranga inshuti yanjye twiganye yizane genda yizane ariko tuba dutebya danise ati yaranshyigikiye ariko yashyigikiye uko yari ashoboye anise ati se anise ati buriya yabaye imfura nawe telefone y'inzirukane ngo umunani kangahe 6-9 ubwo witonze kugira ngo n'abandi baze kugushyigikira ibyo aribyo byose turanayipininga hariya hasi reka tuyishyireho n'amazina ko nifitiye n'ubukene nimero y'inzirukane ngo umunani 6-9-0-9-5-2 8-8-6-9-0-9-5-2 yanditse kuri mobile money ya Tuyisenge mundemere pe mundemere usanze kampani yacu itatwerereye sha amafaranga agezeho pe reka turebe kuko ntago nawesa ni seti yakubeshye ubwo mbuza kwizera 10,000 kandi nabwiye kohereza 50,000 ubwo andi 40,000 uranyoherereza nibyo ngibyo mushyigikire Olivier umushanana records ibikorwa biraje vuba yababwiye ko ari kubategurira album izasohoka ku itariki 29 z'ukwezi kwa 7 mu gihe ariko producer Meyra yaba yayirangije Meyra akunda kuryamira habaho n'igitarangira ariko bizagenda neza umumanager cyangwa CEO kugira ngo wigeze kumumurika kuri Facebook ni 2018 uyunguyu manager niwe chief executive officer ubu niwe nyiraho imihigo irakomeje yego tuje cyane nkaho irakomeje rega ratuje nshaka ko umugore wanjye amera nka rega tubashimire kuba batwakiriye mu rugo rwabo n'indi mishinga niza nizeye neza ko muzabashyigikira kandi Imana byose izabibafashamo mukomeze dusosa reka kanshimire cyane cita magic cita baradushyigikira umunsi ku wundi iyo hari nk'umuntu wenda ufite igikorwa gishya ntago isonga n'abandi benshi cyane wenda
kwa cita ni mu rugo nyine tura telefona abantu bazwe muri murumuna wanje kandi umaze imyaka 12 cita se cita no muri 99 ndagira ngo bisobanuke neza oye 99 se cita kuki ugabanya imyaka cita cita nda cita turasa tura cita ako no aka abantu bose nabonye bari haraje kubagira abakazi ni bawe nge ntago ndi kazi Ziko uskara na abantu mgengende bakantangira wanyuwa kizina ngo uyu mujama ngo sana citango ni igikara akufite brand imbi brand yo kuburi igikara rara ikiganiro niko barumbije bya Jeanette ko ngende guserezwa rwose uskara na ngo ngende Sigumaza kweruruka. Baze ko mutanzi toto kandi nge ntarashinguruka. Nagurashinguruka. Ubugeshije ukuri. Sa. Kiganiro cyabaye imbere ya corona. Nizere ko kino kiganiro bakibonye bakumanika. Niba hari akantu mubonye katagaragaye neza ndagakatinze ngakuyemo. Murakoze. Je nigira ikintu ngira abantu bari kukureba dusoze. Bakoze cyane kunega amatwi kandi ndabakunda. Bakoze cyane rero abantu bakurikiye ikiganiro. Ndabakunda couple ya Olivier. Anabayanga birabareba. Bazayanga se bayigire gute. Tubature ya poem yitwa Inkingi. Oya. Asha nago ndi mu bintu byo kubatura poem. Ahubwo ndabatura album yanjye. Izabigura amafaranga make pe. Kuri iTunes. Izasohoka ejo bundi. Ku itariki 29 z'ukwa karindwi. Urumva turacyafitemo ukwezi n'igice kurenga. Zaba ari poem izabirimo abari album izabiriho imivugo 20. Zaba ariho iyo basanzwe bazi 5 n'igice 15 mishyashya imana izabigufashemo cyane murakoze ariko nawe wanyeza mu dufaranga da kukuraho nani aniseti wahetita telefone ye ngiyi yimuhe anyeza dufaranga Ariko ari abayanyubashye nyine kabijyamo atabikunda ariko bikagenda neza murakoze cita itaba telefone cita magic